4, 5, 6, 8. Ni daddy. Ni daddy. Ni daddy. Ni daddy. Yego. Mwiriwe neza gira. Amakuru se? Okay. Wari uri gukora homework? Okay. Reka mbe nshyize. Akase ni agaki wambaye? Aka ni akantu umugeni yambara, ndi kwitoza kwambara aka kantu kugira ngo nzabe umugeni. Kugira ngo uzabe umugeni? Okay. Uri gukora homework? Yego. Bigeze hese? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Mami se ari hehe? Mami ari mu gikari. Hey. Muhamagare nta kibazo. Mami! Ngwino. Ese Tade yaje? Yego naje. Bite se chéri wanjye? Muraho neza? Kila urishimye? Mama kumuhereza kabisa. Yego. Ubu se muzi ikintu nazaniye Gila? Muri iyi foro ni mu giforo. Nge nshaka kugifora. Ni? Oya, ntabwo wagifora. Mami keretse ari ugifora. Ni iki? Ni akabombo se. Reka nzandike amazaniye. Reka utagifora sha. Reka amazanire. Cyangwa Gira arakizi. Ndakizi. Simbizi. Nge ndakizi. Dore. Ese simbona ari keke. Dore. Gira ntabwo yagize birthday. Abantu bitwa fudge cookies. Fudge cookies. Bampamagaye bambwira yuko bakeneye guhereza Gira impano kuko bamubonye ngo aririmba karirimbira abana bakishima, bahitamo kumuhereza impano. Ubwo rero niyo mpamvu nari nyizanye. Ntabwo ntekereza ko na Gira yari kuyimenya. Njye nayimenye ubu ngubu ndayizi. Ni iki? Ni kaniforo. 1, 2, 3, go. Ni cookie. Ubwo urabifoye. Urabifoye. None se? Oya ntabwo nari nabibonye. Iyi sase uri kubona utari kubibona. Reka nkwereke. Yeah. Cookies, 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 cookies. Urumva tumeze dute? Ndumva turi guhura. Ukunda iyi isa gute? Nkunda iyi isa gutya. Reka n'abana bagenzi bawe tubereke. Murebe cookies, fudge cookies bahayemo impano Gira. Muri kureba? Gira. Nanjye ubu nzabatungura mbacurangire. Uzabahindura akaririmbo? Yego. Akaririmbo batazi. Batazi. Wumvise se izina ryabo bitwa ngo iki? Izina ryabo ryitwa Fudge Cookies. Yeah! Fudge Cookies! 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 Murumva yuko Gira ahita anabishyiramo mu buryo bw'umuziki. Okay. Ubwo se urashaka se kurya? Yego. Ndumva nshaka kurya. Kambanze njye gukaraba. Okay, genda ukarabe nurangiza uze. Tubizima mubwira numva se bitari guhumura. Turahumura neza. Numva duhumura gute? Turahumura neza nk'uturyoshye. Urishimye? Yego. Okay. Gira mwana w'Imana yanjye. Ngewe rero kubera ko ntarakaraba. Nyam nyam. Okay. Reka nanjye gukaraba ubundi. Kane ndebe neza njyewe nzanira agafoke. Ndikonje. Turyoshye ute? Fata akangaka wowe. Njyewe ntabwo nkunda kano kanuza. Agashakura? Akira akangaka rero. Ndarya uturetse ndebe. Uretse mbanze nirebe. Cyangwa dadi arabutamika. Ubu ngubu ndi kumva turyoshye. Shabe. Ariko nanjye ndumva ntakaraba. Yego. Ngwino ukarabe. Nkarabe ndumva turyoshye. Ngira ntayo. Turi guhumura. Turi guhumura byatsi. Mbega ukuntu turyoshye kandi turi no guhumura. Guhumura neza cyane. Aha. Chocolate gafite flavor ya chocolate. Ukunda chocola? Njye nkunda tuno twa brown. Brown se chocola njye? Njye nkunda chocola. Magi. Utuntu turaryoshye. Nyumvira uburyohe. Akira mami. Akazusi kameze nk'aka. Umva nkumvishe nawe. Fleva ya ntuza. Harimo na fleva ya vanilla. Vanilla irimo. Cyangwa Magi, akira nkwere kuri aka ngaka kariho iyi creme. Ibintu bikoze mu kira. Umva tuzabatumire baganirize aba Kingdom Family members, ubundi badutekereze ibyo bashyiramo, umuntu azajya ashobora kodaringa ababwire ati munshyiremo ibi ngibi, munshyiremo ibi ngibi, baba batubwiye menu yabo, sibyo? Noneho nibirangiza njya numva ngo umuntu abashobora kubaha komande akira. Mu kazi se wiruta? Mu kazi niriwe neza. Ya, nabonaga nta kibazo. Usibye ibintu by'imvura itubangamira kuri moto, ari mu ma delivery no mu bagenzi ntwara, urumva hose. Nubwo nagerageje gushyiraho umutaka kuri moto, ariko hari igihe iba irimo umuyaga mwinshi nkabanza nkitonda nkatuza, yamara gutuza, imvura yamara gutuza. Thank you. Urumva? Wenda iyo hashize nk'iminota nka 30 imvura iri kugwa, icyo gihe umuyaga uba ugabanyutse. Noneho wa mutaka nashyizeho ukamfasha kuba natwara abagenzi, nkanakora n'amadeliveries mba mfite. Niho rero bashoboye kumpamagara bambwira bati ngwino duhereze Gila, twakire impano ya Gila tuguhaye. Kuri abantu utekerejeho gute? Sinzi ukuntu byagenze, buriya bamubonye kuri social media zabo. Ndatekereza ko bashobora kuba baramubonye nko kuri TikTok. Namwe abafite abana bakunda cookies, nababwira iki? Turabibasogongereye, biraryoshye. Fat cookies baba ku internet, bafite TikTok account nabo, Niba no kuri YouTube babaho simbizi, ariko wanditsemo Fudge Cookies. Menya ari kuri TikTok. Kuri TikTok. Harigeze kukabona. Okay, Fudge Cookies, wanditsemo Fudge Cookies wahita ubabona, ukabona ibyo bakora, ukababaza amakuru. Fudge Cookies uko byandikwa ni Fudge ni FUD G na E, ubwo ni mu Cyongereza. Cookies ni COOKIES, sibyo? Siko cookies byandikwa. Ubwo abashobora kubasearchinga, mukore iyo gahunda, ubundi mubabaze niba bafite amacookies babahereza. Ubu iby'igiciro byo simbizi, kubera ko baduhaye nka gift ya Gila, muzabibariza namwe. Gila, ubwo rero washimira Fudge Cookies gute rero? Ndabashimira cyane, ndanabakunda, nanjye ndumva nabahaho. Babahaho. Okay, wumvise se ziryoshye cyane? Zimeze gute? Harimo agasukari katuma biryoha cyane, none ubu ndi kumva mfite na appétit. Kandi ubundi Yabiryohewe. mu buryo busanzwe ntabwo bagiraga appétit nk'uku nguku. Kurya ibiryo bari hatari. Harimo se isukari nyinshi, ntabwo byagutera ikibazo ku menyo? Nimara kuyirya ndahita niborosa. Okay, bo ntabwo ari isukari nyinshi, ndatekereza ko n'abadiabetike ubwabo ashobora kuba wayifata, nkurikije uko numva bimeze. Oya, ibyo ari byo byose, kubera umuntu atangana kw'amande. Buriya bashobora kuba bamukorera irimo isukari nkeya, itarimo isukari, ibintu nk'ibyo. Ngaho rero nimurye mwishime munezerwe. Murakoze. Murakoze cyane namwe, turabashimiye cyane. Fudge Cookies ni abantu b'abagabo.